Emi. Uretse kukinze ugiye. Reka dukota akazuba. Akazuba gake. Nyine se mubwize ukuri. Urabona imishinga ugeze hehe, bije iri ahagana he? Ko nta kintu na kimwe uri kunyereka. Ubu ndaremerewe. Uremerewe mu buhe buryo? Dore n'amazi wabuze uri kumureba. Dore mubwize ukuri. Ufite ikihe kibazo? Wanagira ute? Wibuke yuko ari wo mwana nsigaranye. Umaze noneho n'ubuzima busigaranye. Ubuzima nsigaranye nabwo ugiye kubunyambura. Ubu nuramuka ugiye urabona ko ndaba nsigaranye. Babura ubwiza ukuri. Nta kintu natakoze ngo ukure. Nta kintu natakoze, naragusigasiye. None reba umaze kuba umusore, urabyirutse, uvuyemo umuntu w'umugabo. Ese ejo bundi ntabwo nagira gutya ngo agushinge. None umva ibintu utangiye kunzanira ngo ufite ibibazo ngo wiyahura ubuzima bw'iki. Mbese nakubaza. Ese nta kibazo mbaza. Mbese ubundi ko nakwizeye ngo gucira mu mitungo yanjye. Si wowe ugenza imitungo yawe? Mama, wamuterese ari umwe. Kumva icyo ushatse kuvuga. Wamuterese ari we yose nawe uri mu gatima ku ruhande. Unaterese nyoko ngari umwe. Ari umwe. Nta wundi muntu wamutendekaga. Duterekana cyangwa tumukimara ku bana. Muterekana. Urumva nyine ibyo babyita irambagiza. Iyo urimo urambagiza ugomba kuba ufite n'ubyibuze nk'udukobwa tubaye duke twaba nka dutatu. Urumva? None ukazagira gutya bitewe n'uburyo ugenda ubona imico ye n'iki, ukazagira ugahitamo. Buriya nyoko namuhisemo mu bakobwa bagera muri batatu. Hari abankundaga, hari abo nakundaga, hari abo banashakaga batanshaka, hari abo banshakaga nanjye ubwanjye n'abashaka. Ako nyoko wowe ku mutima bitewe n'imico ye. Ntuzi ko icyo mushatse kunganiza kuri ibyo ngibyo. Ubwiza ukuri. Biye nakuze. Urabyumva ndabyumva. Ariko abajya kubitanga byananiye. Umuryango wacu nta kigwari kigeze kibamo. Icyo cyo kibagirwa. Nakoresheje ya sisitemu nawe yawe umaze kumbwira. Ushatse kumbwira ngo yuko ushaka kubwira ngo iki? Kandi bose ndabakunda ariko nabuze amahitamo. Bose urabakunda ariko nabuze amahitamo. Ikibuga cy'umupira se cyakiriwe abakinnyi bose ku byo 20 bamwe bose bajyamo n'abafana. Ikibuga cy'umupira. Uzumva ndi umukinnyi unashoboye. None se mbakubwiza ukuri. Ibyo bintu biri kubiseka bikanantera igihombo. Tukujyana n'ejo bundi dore imigabane nari ngiye gufata muri ya kampani yindi twatukanyije nayo. Urumva ibyo byose byaranze hejuru yawe kubw'imibare mike ndi kubona muri iyi minsi. Ntabwo nakoze papa, nta nzi mu rukundo. Bishatse kuvuga yuko abakobwa aribo bari. None se hari umuntu n'ubu ni Kigali, undi n'uwuriya mu cyaro. Kumva none se ari uwo mu cyaro n'uwo mu mujyi ukundana? Bose ndabakunda. Bose urabakunda? Bose ndabakunda. Uwo mu mujyi birumvikana bishobora kuba yarize. Ariganye. Uwo mu cyaro? Uwo mu cyaro nta kazi agira. Ariko ambonera umwanya. Yarize? Wapi ntabwo yize. Ushaka gufata umugore utarize ukamuzana mu mutungo wa siko, ukamuzana mu mutungo wawe. Nose niba mukorana n'urukundo mugende bite? Nose nzamureke ubona kuba akennye. Inama nakugira ni uko wafata umukobwa wize, cyangwa se umva indi nama ngiye kuguha, ubatume, urumva, ubanze ubanyereke. Numara kubanyereka, urumva, ndaguhitiramo. Turi kujyana? Bitekerezeho. Bitekerezeho muhungu wanjye. Ngiye kubahamagara bose uko ari babiri. Yego. Baza umfashe guhitamo. Ngufashe guhitamo. Yego nta kibazo. Ndabamugana ejo nabo bazaza. Cyangwa se nimba wumva ushoboye ubarongore bose. Amafaranga tuyayafite. Wakoresha ibimasari bibiri abona ko ibishashi bibiri byavamo. Niba wumva ufite umugongo. Ntabwo ufite nk'uwawe wese atari uwari ubishoboye. None se nyir'urubyiruko u Rwanda ni iki? Hitamo umwe. Gusa umanze ubanzaniye mbanze mbarebe. Sinongere kubona ufite ibibazo by'imihangayiko. Udasa neza mu maso. Mubone nshaka kukubonamo akamwenyu. Singa mwana wanjye. Wanjyana direct. Sawa. Reka mpita nanabahamagara. Bikoreho bahamagare abasigaye mbarebe nguhitiremo. Ibyo rero nibyo nakubwira. Ni abamwe barimo kuza. None se reba iminota iri gushira, urumva? Mpagaze hano aribo ntegereje tukujyana, kandi urabizi muri iyi minsi dufite akazi kenshi tugomba gukora. Oya muhamagara ariko ngageze no kuri gare. Hafu kwanza ubusinguriye. Dore ngo arimo kuza. Umva rero aho gutumigira kumva. Wowe njye nagiye nibaza bavuga yuko nagiye mu kazi. Ariko ko nahari. Kandi ukomeje kunengu. Oya ukomeje kunengu. Mbese uretse gatoya. Uragiye ndabakira mu ruhe rwego banzi hehe ndavugana nawe. Ariko se igipangu barakizi. Bose bazi ko ari iwacu. Nave nawe namuberetse ku mafoto barakuzi. Aha kanigereze abakazana banye ndebeta ndebe ko nabasha kuhitamo uzambere mukazana mu byukuri. Aha ndibona ukuziza urukurungu itabaguza ibipangu bimeze gutya. Uje kureba? Emi. Aha. Emi buriya busanze yari yabimbwiye yuko afite abashyitsi. Cyanagiye abantu muzi. Papa wiwe. Ni papa wiwe. Yarakunyeretse muri phone yiwe. Ni ngiye papa wiwe ariko ubwo uribuze kwihangana. Uribuze kwihangana kuko yari yambwiye yuko ari ibigo mu rugo umushyitsi uri buze kumusura. Ubwo rero byabaye ngombwa yuko bamuhamagara, bampamagaye biba ngombwa yuko mwohereza kuko ngewe ndi kumva nameze neza. Nyire mukuru wanjye ni karibu. Nje gusura Emi. Nje gusura Emi. Emi. Emi buriya. Emi nusaba mubaye mubabiri. Ubu yani Emi wakusiranye w'igitaro cy'ibintu. Musiranye ute? Mbese Emi w'igurishiri wawe. Mbese Emi tukukeka buriya buri mushiri wawe. Ni Emi umusore muremure ufite iminwa. Umva rero mbabwira mugiye gupfa ubusa. None se muri karitsiye harimo ba Emi babiri. Muri karitsiye harimo ba Emi babiri. Ushobora kuba bose niko ari barebare bafite nini. Ba Emi bose ni barebare kandi bombi ni imibiri yombi barirabura. Ese uwo Emi ndi kuvuga ko yanyatse ifoto yawe kuri telefone nkabangeza ahangaha nkaba nyine nabonye muri telefone. Sister. Ba uwo Emi uri kuvuga ushobora kuba wibeshye kuko Emi nzi ntabwo ukundana n'abantu bambaye ijipo imeze gutya. Ntabwo nambaye neza. Mbese umukobwa wanyu ni he? Wacumiye ubutare. Ego. Ubu wateze. Emi mva natubwiye umukobwa mwiza uwo Emi uri kuvuga ntabwo ari we. Ushobora kuba wamwitiranye. Yewe niwe. Emi nzi tonde. Emi ni sheri wanjye turakundana nta wundi boyfriend afite. Ubwo rero. Ngo nta wundi? Naho nta wundi. Utangira gushakisha umukobwa. Mugiye gusara. Utangiye gufata umukobwa ukamuhindura umuhungu. Nta girlfriend ndafite njyewe gusa. Ubwo rero wakwigendera no kwirokoza gutega kwa ugataha. Umva y'umukobwa. Umva gabanya. Mugabanye. Uwo muhungu cyangwa uwo Emi muri gupfa muri gupfanyira hano kuri iki gipangu. Emi ntawe uhari uri kujana. Hari aho yagiye. Mugende bwo azongera abatumeho mugaruke kumusura. Mukuntera umwanya. Ntabwo yavuze ntakibazo niba nawe hari kugenda amenye iwacu ni kure. Nimba atari yagutumye wowe byagenze. Nanjye yampamagaye kumbwira ko ari kunshaka. Ubwo ntawe hari kuba gahunda z'akazi. Ubwo bishatse kumbwira ko ari wowe mushyitsi yari yambwiye. None wowe bimeze bite? Nimba atagutumyeho wowe uje. Njyewe boyfriend wanjye twaziranye nsanzwe njya kumunza kumusura ubwo no kuza kureba ukuntu boyfriend wanjye ameze. Njyewe niba Emi ntawe uhari. Wareka nkabangiye nkazagaruka. Muzagaruke ariko ubwo ndamubwira yuko wahageze. Mubwira ngo soso yaje kukureba arakubura. Uwo bita soso. Y'Ubutare. Numvishe ari kukumbwira. Sawa umuhanda mwiza mukobwa. Tega ntabwo ari imodoka. Sawa madamazelle. Ngo wanjye rwose. Niko se madamazelle wowe ngo bimeze bite? Ni wanyu ni hehe? None murereshe. Mweshe rya gatandatu. Ewe nawe. Ubwo rero nanjye nyine nyuze no kujya ukuntu yaramutse. Uri kumuramutsa. Nze kumuramutsa. Cyo genda rero nawe uhari. Nyirigwe rero akasi keza. Bizabazindura ubundi. Namutumye ariko ndamubwira. Nayo mubwira ko yiyandikisha. Umuhungu wanjye wagiye. Hari wari ariko. Ntabwo ngo ndibura bangana n'amakamyo si. Ariko nari niko guhitamo ni mugihe. Nanjye ndebye nkumirwa. Ndamenya ndahinda guhitira mu ndi. Oya ariko reka ngende ndyame mbitekerezeho ndagufatira inama nziza itarakabwa y'akagabo. Kuko nanjye ndabarebera gusa guhitamo birangiye. Reka ngende nze kuryama. Byakugendeye ndaguhamagaza. Mbese nyine byakugendekeye bite? Mbese ibyo bibazo kugira ngo mpamagare ntunanyije wenda mubwire ngo mfite ibibazo ibi n'ibi. Ntawe se washoma? Urashoma ntufate telefone. Naza no kureba iwanyu nkakubona. Ariko nawe urabona ahantu umubyeyi ari kumwe n'umwana we. Mbese ibyo wowe yarakurukanye. Kampani yakoze yarahombye narayihombeje. Wagize ute? Narayihombeje 100%. Nise ubwo nta soni ufite umuntu w'umugabo nkawe uri kuvuga ibyo bintu bimeze gutyo? Nawe azabikubwira. Warayihombeje? Narayihombeje. Ndahomba aranyirukana arambwira ati shenye gufata inzira. Ujye kuba umugabo nawe uzamenye ukuntu kuba umugabo bizima. Nise ubwo wayihombeje gute? Mbese ubwo nta nubwo byumvikana. Mbese byagenze bite? Utari kumbwira ibyo byose ni ku mpamvu zawe sister. Zanjye? Nise ubona ari amafaranga waramba kugira ngo ni ku mpamvu zawe. Nawe nkeneye iki. Ntabwo bibaho. Hari ibintu utabonye se byiza neza. Nise wahombye wenda amafaranga angana iki? Ni miliyoni 12. Nese miliyoni 12. Nese amafaranga yose warayampaye? Ibyo wayampaye se? Hari undi? Ariko tuvugishe tureke no kujya mu bintu byawe byo hirya no hino. Kuko ngo ninjye waguhombeje tuvugishije ukuri. Amafaranga ninjye cyangwa ufite abandi bakobwa bajya kuyahomba. Yego. Uri urazi. Oya baby basi ntera ubwoba wenda. Umfite umujinya ntabwo wenda ushaka kumva ikiramva. Ariko ubundi kureba nanjye ko kurara. Ntabwo wakina imikino imeze ubu nahabuze. Ubu ni kwa muri rose ziri mu bitaro. Ariko se ndarega muri etage. Umuntu w'umugabo ufite ubwenge butekereza. Tekereza. Mbese mbaye mbizi kubera yuko uhombye miliyari 10 z'amadolari. Gusa buri wagiye wari washoye mu gice kujya ahomba amafaranga. Wari uzi n'ikindi? Oya tuvugishe ukuri. Umuntu nkawe narinzi ufite ubwenge. Ikirimo arimo kubera yuko amafaranga adashira. Ikirimo arimo gusesa aho. Aho afata umwanzuro wo kubwira. Kubera ubujiji bwawe n'ubugoryi bwawe. Ahubwo nyumvira n'ukuntu uri kuvuga n'amaguru. Umbaye ikigoryi mbaye iki? Yewe uko uvuga n'amaguru abiri. Ngo nyine ngo urumva ngo nahombeje ngo miliyari ngo 10 na zingahe. Karona ndisema. Zuko wowe ibaru. Yewe n'ubujiji bwawe. Yewe nakunze umukungu ufite ubwenge ufite amafaranga turi kujyana. Njye ntabwo nakunze umukungu w'injiji nkawe udafite ubwenge bwo gutekereza ngo menye ngo nanyura muri izi nzira kugira none ngo wakombeje. ushaka kuza kumbona. Ariko wabona n'abakene. Inde? Njye ntabwo urabona n'abakene kuko sindi umukene. Birumvikana pe. Ubu nukoza akarenge gusa. Ubu imbere yawe byose ukubona ndi ubu ndi ikintu ntazi. None se ikaba ikintu utazi umuntu urifata umuntu ungana nawe ugahombya miliyari 10. Sikiga beni sister. Nanjye nanjye narahomba si njyewe. Bikaba wowe none ninde? Ni njyewe? Byatuze kuri wowe. None aho gezaho gezaho ubwo ibyashatse kuvuga nabyumvise. Niba ufite izindi ndaya yagiye kuyahonga cyangwa se hari andi hantu wayajyanye kuyashyira ibyo ntabwo bindeba. Basi urumva se nyine basi urumva n'iminsi inde mbona ko kurara byihuse. Ngo cyumvikira. Kora ko amafaranga twayasangiye se nawe. Rero ugenda wibagirwe amateka kuko wibagiwe iki rero bya mama wawe ntuzongere no kumpamagara. Urakoze. Wow. Sawa. Nese se mani nyine ibiki mani nashaka ubundi kwanza nagutumijeho kwajya mani ngo ngushimire kubwa buri kintu. Njyewe nshimira. N'amafaranga yose nakubwiraga yuko gabuze. Kari gareze mu kirere gamaze iminsi ibiri yose. Ubwo nuvuga ko ibibazo byose byari biri wanjye. Nta kibazo ubu tuvuga nta kibazo na kimwe mfite. Ubu ngende full tank ndoze. Ubu tugiye kwanyera dusubira muri bya bihe byacu. Ndi kubyibuha. Sino wose wajya utabona. Ndikora wishimye cyane. Ndishima nawe uzwa n'iki kwishima. Imana ishimwe ibibazo byanyu byakemutse. Ubundi weri. Kandi muri kinyana. Nawe warakoze kwihangana. You know it. I love you. Nanjye ndagukunda cyane. Sure. Okay. Nawe sasa rero yisanzura nyine ngende kwikomereza. Twatandukana se? Ari ukugenda. Nta kibazo. Uretse ko n'ubundi wanyu nta muntu uriyo nabibona nje kureba.